God have mercy upon us. Bakirisitu bene data, ko mukiri bakeya, amaturo ari buze kuboneka? Turatura dufite. Itegeko ni ukuyabona. Naje kuri moto kugira ngo mbarebe, bakirisitu bene data. Pasiteri, nabonye mwaje n'amaguru, ikirangamoto ni kasike mwazanyeho na motari. I don't want peace. Icya mbere ni uko yanzanye kuri moto. Aho yanzanye hose ni uko naje kuri moto, mwayibonye. Nimuhaguruke dutere ikorasi. Mwari mwatinze kwakira pasiteri Kaziyaki uturutse mu Buhinde. Yego Muhinde we! Pasiteri yaje! Pasiteri yaje! Pasiteri yaje! Pasiteri yaje! God have mercy. Pasiteri yaje! Pasiteri yaje! Pasiteri yaje! Pasiteri yaje! Pasiteri yaje! Pasiteri yaje! Pasiteri God have mercy. Pasiteri yaje! Pasiteri yaje! Pasiteri yaje! Ngo rero bakirisitu bene data, tugiye gusenga. Nitumara gusenga dushyireho akaririmbo kamwe dutahe neza, dusenge. God have Mana, undindire aba bana. Aba bana banze kwiga, aba bana bahinduka ibirara kugenda mu mashuri. Bamwe ngo bashaka abagore, abandi ngo bashaka abagabo. Ariko ubu ngubu bose ndashaka kugira ngo Mana ubandanire ku ishuri. Urakoze Uwiteka, amen. Bakristu rero, tujye gusoma ijambo ry'Imana, Abakorinto ba mbere 13, ku murongo wa mbere. Aravuga ngo gushyigikira impano z'urukundo, ngo nubwo navuga indimi nshya nk'iz'abantu n'iz'abamarayika, ariko ntafite urukundo, ntacyo mba Yesu ndicyo. Kristo. Ngo urukundo rwahebuje byose kuba ingenzi, kandi urukundo rubabarira byose, rwihanganira byose, Amen. rugashima byose. Namwe rero ni ukuza murakundana kugira ngo Imana itazabahombanya. Ibyo rero Imana ibababarire, kuko nimutura amaturo meza, mwitanze neza, mugatanga amaturo, Imana itari yabaha nyoko, mugire vuba. Imana ishimwe. God have mercy upon us. Ese pasita, umupasiteri unywa inzoga abaho? Aya ni amazi y'abapasiteri shahu, ntabwo ari inzoga. Ase pasiteri, amazi ari muri iryo cupa yanditseho Primus ribaho? Iki ni igipapuro, ntabwo ari icupa. Ibintu biri mu nda ni amazi. Ese pasiteri, niba ari amazi, wambaye nka soma? Aya ni amazi y'abapasiteri, ntabwo wemerewe kuyanywa utari nabona amaturo. Aho nimuture ndabasomye. None se ashaka mi abandi bari gutura, wowe udakurikira ngo ugende uture? Ibyo birakureba se? Ese kutagiye? Ngenda yagiye mu kanya. Ko nta bindi biri kuza gutura by'ibikristo? Ese pasita, ubundi gutura ni itegeko? Ngaho hano sa watura. Weho undi utatuye naze. God have mercy upon us. Watuye undi ari watuye wa. Ese sha mwatuye? Ni uwatuye naze ndebe. Ni mwende mbahembe kubera ko mwatuye mwende. Блядь, Yesu Kristo. Ego aho 3000, harimo Knowless. Ntacyo, ariko abakristu ba hano aha ndahafunga, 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 nta bukristu buri. Ndashaka abandi bakirisitu. God have mercy upon us.